ihame ry'umunsi. Nk'uko mubizi turi mu mwaka wo gukira ku buzima bwawe, ku bugingo bwawe, ku gihugu cyawe, aho uri hose. Yobu 27:5 ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibitunganye kugeza ubwo nzapfa, sinzikuraho kuba inyangamugayo. Amen. Umva nkubwire mwene data, uyu munsi wa none ndakwifuriza kuba inyangamugayo. Agahinda n'ikibazo icyo ari cyo cyose waba ufite, ibihe ibyo ari byo byose waba urimo, umva agahinda nikakubuze gutekereza ngo wibagirwe uriwe kandi biri mu bigize amahame. Icyo ari cyo cyose wahura nacyo niwikureho kuba inyangamugayo. Uyu ni Yobu wari uri mu bihe bikomeye, ariko abwira abantu bari bamwugarije, abwira bari bari kumwe n'avuga ati no, muvuga ibyo muvuga, mukora ibyo mukora, sinanabemerera ngo mvuge ngo muvuze ibitunganye. Uko byamera kose nzarinda pfa nikuyeho kuba inyangamugayo. Ndakwifuriza kuba inyangamugayo mu kazi, ndakwifuriza kuba inyangamugayo mu rugo. Haranira kuba inyangamugayo mu byo ukora, haranira kuba inyangamugayo mu itorero usengeramo, haranira kuba inyangamugayo ku mukoresha wawe, haranira kuba inyangamugayo mu bukoresha, binyangamugayo mu bana bawe. Ndakwifuriza kubaka ihame ry'ubunyangamugayo rizakugeza kuri byinshi. Shoje nkubwira ngo ibukuriwe biri mu bigize amahame. Shalom.